Ibihe byiza nanone inshuti bakunzi bacu mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi mu makuru n'ibiganiro bitandukanye tudahwema kugenda tubagezaho. Nanone rero tugarutse mu makuru ya politike na diplomasi, umutekano n'ibindi bijyanye nabyo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu bikomeje kuzamba, turakomeza rero kugenda tubiva imuzi n'imuzingo. N'aka kanya rero mu makuru agezweho ni update nyinshi z'amakuru mu by'ukuri na ibintu bitifashe neza ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amafoto, amavideo ateye ubwoba cyane cyane y'imirambo yakomeje kugenda icicikana, bigaragara ko mwoka byaramwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo abantu barapfuye. Ndaje mbabwire ngo iyi mibare ingana gute, ariko se nanone M23 irabivugaho iki? Ese aba bantu bari gushyingurwa nabande? Twakomeje kugenda tubona abashyingura, ese bimeze gute? Biri gukorwa bite? Abasirikare ba FARDC bari gushyingurwa gute? Ese iyi mirambo ni y'abaturage gusa, harimo ni y'abasirikare, ni y'abazarendo? Bimeze gute mu by'ukuri? Ibi bintu tugiye kubiva imuzi n'imuzingo, by'umwihariko rero biragendana n'umucyo intare zasarambwe cyangwa se umutwe wa M23. Iki kintu mu by'ukuri cyari cyakomeje kugenda kibazwa na benshi. Si ibyo ngibyo gusa turi bugarukeho, kuko dufite amakuru menshi cyane. Ingabo za MONUSCO zigiye gutangira kuva muri Goma. Kame mu byanatangiye, ngira ngo ku munsi w'ejo hari ingabo zaciye kuri Grande Barriere, ariko abantu ndatekereza nimba wenda hari n'ababisobanukiye kuko babikuye handi, ariko aba hano ndatekereza ntago mwigeze mumenya ngo bimeze gute. Hari ingabo za MONUSCO, ndetse byanatangiye gutekerezwa ko iyi MONUSCO yose ishobora kuba ifite umugambi wo kuva hano muri Goma. Ese baratashye ishwi? Ntago barimo barataha mu bihugu byabo, bafite inzira bagiyemo, bagiye kujya muri Iben, bagiye kujya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo again. Inzira yabo ni iyihe? Gahunda ni iyihe? Ko byakomeje kugenda byibazwaho na benshi. Mu by'ukuri byaba bimeze gute? Ibi bintu turabivimuzi. Inzira ni izi, baragenda bate? Baragenda n'indege. Kigoma nta ikibuga cy'indege intare zasarambwe zitari zemera kugifungura, nubwo barimo barashyirwaho igitutu n'imiryango mpuzamahanga. Bimeze bite mu by'ukuri? Ibi bintu turaje tubabwire ngo byaba byifashe gute. Si ibingibi gusa, turi bubabwire ko M23 yatangiye gusakirana nanone rero n'abarwanyi ba FARDC ndetse na Wazalendo. Barimo bararwanira hehe? Ndaje nkubwire, ariko ndabanza nkucire amayange. Ndabanza nkubwire yuko iyi mirwano mu buryo butunguranye, mu buryo budasanzwe, irimo irabera hafi y'umujyi wa Goma. Iri kubera hafi y'umujyi wa Goma. Ndaje mbabwire ngo ni kuri side. Ese ni kuri side ya Masisi? Ese ni kuri side ya Nyiragongo? Bimeze gute iyi mirwano, kandi igamije iki mu by'ukuri, ko twari tuzi ko ibi bintu ari amahoro muri biriya bice? Kinshasa ibintu birimo biragenda bidogera buhoro buhoro, biri kugenda bidogera buhoro buhoro. Amakuru akavuga yuko Kinshasa ashobora kuba ari gutegurwa intambara, ndetse no mu bindi bice bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu abantu b'i Bukavu ntago mu by'ukuri barashira ubwoba. Abenshi baracyahunga, bamwe bari guhungira mu Burundi, abandi barahungira mu Rwanda, abandi bari guhungira mu gihugu hagati, nubwo inzira za hariya ziba zigoye cyane. Usibye ubundi inzira yari kuba yabageza muri Kivu y'Amajyaruguru muri Goma, ariko ubu nabwo nta, sinzi ko bari bagatangira gutinyuka gusanga intare zasarambwe, kuko baracyashyirwamo za propaganda zibabwira ko izi ntare zasarambwe zishobora kuba zabateza ibyago. Rero urumva ntago bahita bajyayo. Rero ariko i Bukavu ibintu ntago byifashe neza, nabyo turimo turabiva imuzi. Turaza kugaruka mu by'ukuri kuri update nziza cyane, aho intare zasarambwe ubu ngubu biteganyijwe yuko hari
abagomba gutangira gushyirwa mu myanya y'ubuyobozi bwa gisivile, mu myanya y'ubuyobozi. Nubwo nabonye mu bari gutekerezwa ngo harimo rwose n'abayobozi n'abasirikare, ndaza kukubwira ngo ninde ushobora kuza kuyobora Kivu y'Amajyaruguru. Ariko se kandi Kivu y'Amajyaruguru yaba igiye kugira abayobozi babiri? Ngira ngo murabizi yuko Kakule Somo Evariste, uyu ni majoro generali, ari Ibeni, afite ibirindiro Ibeni. Ntare za Saramwe nazo zigiye gushyiraho rero umuyobozi. Gusa ndaza no kukubwira umuyobozi w'umujyi wa Goma we yarangije no kuboneka, amazina ye ndaje nyakubwire. Ese ubundi bigwi bye ni ibihe? Mo gakeya turagerageza kubiva imuzi, ndakubwira mu by'ukuri ibintu byose gatanu kuri gatanu uko ibintu bimeze byose ndagenda mbikubwira. Wayikaze rero, nimba ari ubwa mbere udukurikiye nta kindi usabwa usibye gusa gukanda subscribe cyangwa se sabone. Nta kindi kintu rwose usabwa kugira ngo ujye udukurikira gatanu kuri gatanu. Ariko kandi muri comment ndashaka mutubwire iyi ntambara wowe ahigeze ubundi uri kuyibona uti? Ese ibi bintu byose biri gucicikana, izi nkuru zitavaho, urabona koko ngira ngo ni ibintu byiza cyane buriya bituma dukomeza no kugira courage zo gukomeza kubakorera buri kimwe. Kandi ikindi turabasaba rwose, nimba ukunze ibintu byacu gerageza ubisharinge ubihereze abantu. Reka rero twihuse cyane, murumva ko dufite amakuru navuga yuko aremereye, tuyavimuzi maze tubone n'ukuntu dukomeza kubategurira, kuko nta kindi kintu kituraje inshinga usibye gusa kubagezaho update z'amakuru. Hari amakuru yakomeje kugenda mu by'ukuri abageraho muyabona mu buryo butandukanye, ariko ntabwo mwamenye ngo biravahe birajya he. Iyi mirambo niyo tugiye kuvugaho mu mujyi wa Goma. Reka bariyo meraho noneho tubone kujya muri ibyo byose nababwiye by'imirwano, bya MONUSCO, bya Sadeke, bya Kinshasa, bya Bukavu n'ahandi hakomeje kugenda humvikana imirwano, naho tuhagarukaho. Sasa umutwe wa M23 watanze umucyo ku bihumbi by'imirambo mu by'ukuri yatoraguwe ku mihanda yo mu mujyi wa Goma mbere yo gushyingurwa. Uvuga ko ari iy'abasirikare mu ngabo za leta ya Kongo n'abazifasha ku rugamba, biciwe ku rugamba. Abantu bamwe bari batangiye kuvuga ngo ariko ahantu ni impunzi n'abasirikare n'abazarendo, harimo abacancuro, harimo iki? Ese babivuze mu buhe buryo? Amakuru aheruka gutangwa n'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ibikorwa by'ubutabazi OSHA igaragaza ko ku mihanda ya Goma hamaze gutoragurwa imirambo ibarirwa hafi mu bihumbi 2,000 ndetse inashyingurwa, mu gihe indi ibarirwa muri 700 ikiri mu buruhukiro bw'ibitaro bitandukanye bikorera muri uyu mujyi, nk'uko ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS naryo ryabitangaje. Abantu bari kugenda hariya mu mujyi wa Goma nabo buri wese ari kuzavuga ngo umujyi wa Goma urimo umunuko, urimo guhumura nabi. Mu mbabarire abantu badakunda mu by'ukuri amagambo nk'ayo, kuko hari n'igihe waba uri kutwumva uri ku meza, ariko abantu baravuga ati Goma ntabwo ari guhumura neza, Goma ntabwo ibintu byifashe neza, harimo abantu benshi bapfuye pe. Amakuru kandi akavuga ko hari imirambo myinshi cyane yamaze kubora ikiri mu bice bitandukanye, by'umwihariko ngo ku kibuga cy'indege ndetse no mu nkengero za Goma. Byumvikane ko mu nkengero za Goma, iyo bavuze mu nkengero za Goma ujye uhita wumva direct muri biriya bice byabagamo impunzi, ujye uhita wumva direct muri ibi bice n'ubundi byegereye ikibuga cy'indege ndetse no ku mupaka. Muzi ibintu byagiye bihabera ku kigero cy'uko FRDC yagiye inarasa no mu Rwanda. Ngira ngo murumva ibyari birimo birakorerwa indani muri Goma, hono no hari kuba ibintu amajoro nk'abiri yaraye abantu b'igisenyi bari kuvuga yuko batari gusinzira
kubera bombe. Izo bombe ntabwo zose zagwaga ku biti, ntizagwaga ku mabuye, ntizagwaga kandi impande zombi zarasaganaga ku rwego rwo hejuru ku buryo abantu gupfa ntabwo byari kubura. Dukomeze. Guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biciye muri Minisitiri w'itumanaho akanaba umuvugizi wa politike Patrick Muyaya aheruka mu by'ukuri gutangaza imirambo ikomeje ngo gutoragurwa Igoma ari iy'abantu bishwe n'ingabo z'u Rwanda. Bo niko bavuga, nubwo ngo nta gihamya yigeze atanga kubyo mu by'ukuri yabwiye ibitangazamakuru bitandukanye. N'ubungubu n'ubundi ndimo ndagenda ndeba muri ibi bitangazamakuru byo muri Kongo. Kinshasa rero yakunze mu by'ukuri gushinza ingabo z'u Rwanda kuba ngo arizo zirwana intambara umutwe wa M23 uhanganyemo n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'abafasha babo bose, ndetse inshuro nyinshi abategetsi bayo bakaba barakunze kuvuga ko M23 itabaho ngo ari icyo bita igikonoshwa ngo kirimo ubusa, ko bakunda kuvuga rwose. Perezida w'uyu mutwe mu butumwa yanditse ku rubuga rwe rwa X yanyomoje ibikomeje gutangazwa na leta ya Kongo, ikomeje kuvuga ko abishwe ari abasivile. Avuga ko imirambo yatoraguwe ku mihanda ya Goma ari y'abasirikare ba leta ndetse n'abafasha babo bose ku rugamba bishwe mu mirwano. Bivuze ngo imirwano na imirambo iri hari yapfuye yabishwe ntabwo ari ukwica abasivile ku by'ubushake, ntabwo ari iki, ni imirwano ngo ya gisirikare, ni imirambo y'abapfuye ku bw'intambara ya gisirikare. Ati ubutegetsi bwa Kinshasa bukwiriye rwose guhagarika kwishora mu mpaka ziteye isoni zerekeye impfu zabereye i Goma. Imirambo yari yuzuye imihanda ya Goma yakusanyijwe n'inzego z'ubuzima zikayibika mu buruhukiro bw'ibitaro bya Goma mbere yo gushyingurwa. Mu by'ukuri ni y'abasirikare ba FARDC, ni y'abasirikare ba FARDC. Ati rero ni imirambo y'abasirikare ba FARDC, ibyo kuvuga ngo ni abasivile gusa ngo niki ntago rwose ibyo binari byo. Ati bafashwaga n'ingabo nyinshi rega, ati bafashwaga na Wazalendo, bafashwaga na FDLR, FDN, abacancuro n'abandi. Ati rero abangaba nibo bagiye bagwa ku rugamba. Bertrand Bisimwa rero kandi yasobanuye yuko mu by'ukuri ngo hari abasirikare ba FARDC n'abafatanyabikorwa babo batsinzwe urugamba, banze ngo kubahiriza itegeko M23 yatanze ry'uko ngo bagomba kurambika intwaro mbere yo guhurizwa muri stade de l'unité. Bivuze ngo aba nabo, ati rero rwose abangaba nibo bagize. Yakomeje avuga ko kandi bahisemo kwishora mu mirwano ngo mu mujyi wa Goma rwagati, bikarangira rero ngo bishwe. Nyine abangaba banze kurambika intwaro hasi. M23 rero bivuga ko imirambo yabariye abasirikare yamaze gushyingurwa, ndetse kuri ubu ngubu umutekano akaba ari wose mu mujyi wa Goma. Yunzemo ko nta muryango n'umwe utuye Goma uri mu cyunamo kubwo kwicirwa umuntu. Abantu benshi rero barimo baratera comment bakavuga ati ariko koko habura n'umuturage n'umwe waba warapfuye. Abadukurikira namwe mutubwire, nimba urigo mutubwire, ese intare za Sarambwe nubwo wenda baba atari bo babishe, ushobora kuba baranishwe nabo Bazalendo cyangwa se nabande, ariko si uko ko haba nta muturage wigeze wicwa cyangwa se waba warapfuye azize amasasu yavugiye hariya. Biragoye cyane, byashoboka ko nawe wenda akoreka nze ndaza no kureba kuri Twitter kuko ibingibi ndi kubisoma mu kinyamakuru, ndebe kuri Twitter koko ariko yavuze, kuko sinumva ukuntu nta muturage n'umwe waba warapfuye, kuko hariya ntago havugiraga amasasu gusa ari aho ngaho, kandi ntago ntekereza ko amasasu yagenda arombereje umusirikare gusa, ahubwo hagati y'abarwana, ahubwo wenda ntiwamenya ngo ninde wishe, ariko ikiriho cyo abasivile ntago babura kuba barapfuye. Gusa ikiriho ni kimwe, ikigereranyo ngo cy'abasirikare benshi
nabaguye nako cy'imibiri myinshi y'abapfuye rwose ngo ni imibiri y'abasirikare gusa za OMS ndetse n'izi za HCR bo bari kugenda banatangaza yuko ngo harimo abasivile benshi cyane kuko nahoze numva hari n'abantu bavuga ngo abasirikare bashobora kuba bagera kuri 800 urumva bo ni benshi cyane ariko abasivile bakaba nabo ari benshi nabo birumvikana kuko n'amagingo aya ngaya harimo n'imirambo imwe n'imwe itari ijyashyingurwa. Twigire rero mu kijyanye n'ukuntu ingabo za MONUSCO zatangiye kuva ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo turebe ikibyihishe inyuma. Hakoreshejwe indege ziva muri Centrafrica ndetse na South Sudan nizo zigomba gutwara aba ba MONUSCO. Izi ndege ndashaka kumenyesha yuko zitazahagurukira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nta nubwo zizahagurukira mu Rwanda. Ku munsi w'ejo hagaragaye aba MONUSCO bambaye ndetse n'imyenda ya gisivili batambaye impuzankano gusa bambaye ingofero z'ubururu bwabo binjira mu Rwanda bari gusakwa. I Bukavu naho haturutse abakozi ba UN ariko reka tuvuge kuri iyi MONUSCO yatangiye gusohoka muri Goma abantu bose batangiye kwibaza ibintu bigiye kuba byakomeye. Mu by'ukuri biravugwa yuko ngo bari buhere ku basirikare ba Nepal batangiye kugenda bacaca mu Rwanda bagere ku mupaka wa Cyanika nibamara kugera ku mupaka wa Cyanika ubwo sinzi birumvikana ko hazakoreshwa imodokari nibarangiza bagende bajye muri Uganda bajye ku cyicaro cya MONUSCO. Icyicaro cya MONUSCO cya logistique ara muri Uganda niho kiri UN Mission Support hariya irahakorera nibarangiza burizwe mu ndege barimo baracano bambaye imyenda ya gisivili kugira ngo bigaragare ko bameze nk'abahunze n'iki ariko amakuru dufite nuko aba bantu ngo bagiye kujya Ibeni bari gusiga ibikoresho byabo kugira ngo bigaragare yuko hashaka kuba harimo nyine atari ugutubutumwa cyangwa se akira abandi ariko bikavugwa ko ngo bazakomeza kugenda bashakisha n'amayira kugeza igihe n'ibikoresho byabo bizavanwa ahangaha. Mwitondera ibintu bigiye kuba. Abantu bamwe batangiye gutekereza tese MONUSCO aho niyabigiye gukora bya bindi igata aba baturage kandi aribwo bari babakeneye. M23 bagiye kwisigira ibi byago bonyine kandi atari bo bateje ibibazo bonyine. Ese nimba ari abantu b'ubutabazi kuki batagomba gufasha muri ibi bikorwa byo gutabara no kugira gute? Ni ikibazo gikomeye cyane. Bagiye si bavuye muri Kongo ngo tuvuye ngo ubutumwa bwabo burarangiye bagiye Ibeni. Ibi bintu biraza kugenda gute? Amakuru ahari rero aravuga yuko bari bugende bavamo ariko andi makuru genda nabihuza n'iby'Kinshasa n'ibya SADC bikavugwa ko SADC na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane South Africa n'ibindi bihugu ngo bitarimo birashaka kugira uburyo bigaragaza uruhande namba bibogamiyeho shaka kuba biri gutegura ngo imirwano yo muri Goma bigaurirana n'ibyagiye biba mu myaka yashize M23 tugira ngo murabizi muri 2012-2013 yafashe umujyi wa Goma iwumaramo iminsi 10 yonyine bayigabaho ibitero. Ubu intare za Sarambwe za deployinze ejo amakamyo yagiye muri Goma ari benshi bigaragara ko mu by'ukuri nubwo umujyi bawufite ariko utavuga ngo barwizeye 100%, bizeye umutekano 100% wapi ntibishoboka. Roni yatangiye gushyiraho igitutu M23 ngo ifungure umupaka nako ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma ngo babone ukuntu ngo imiryango ngo itanga ubufasha. Ese nibyo gusa cyangwa iki kibuga nikimara kugira controle baranohereza nabo na za kajugujugu cyangwa barazana indege bajye babeka intare za Sarambwe ko baje gutabara bazanye n'ibindi bikoresho n'abandi basirikare bazashiduke babanaze ibitero cyangwa indege zizajya zitangire kwinjira mu kirere ari batekereza ko arizo kurandinga Igoma
zitangira ahubwo zirase mu mujyi wa Goma. Abantu batangiye kugira ubwoba kwibaza ukuntu MONUSCO igiye guhita iva hano byakomeye. Ese bizagenda gute? Bikavuga ko ariko ngo Kinshasa harimo uruntu kuko ngo abayobozi bamwe baravuga bati mureke tujye mu biganiro, abandi bati nimureke dukomeze intambara, abandi basa nk'abakomeyemo gake bati nimureke dutangire ibiganiro ariko twihisha inyuma kugira ngo twereke isi ko hari ukuntu dufite gahunda, nyamara turi gutegura imirwano, intambara mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Sasa biraza kugenda biti. Mukanya ndaza kuvugana na mugenzi wanjye tugerageze gusesengura ibi bintu ni ibiki. Reka mbe ndekeye aha nabahagutu update. Reka nigire ku mirwano kugira ngo nze kubona ukuntu nsoza, simba nshaka no kubatindira murabizi. Imirwano yakamejeje, ariko ubwo ndanabararikira kubamenyesha abagiye kuyobora umujyi wa Goma ndetse na Kivu y'Amajyaruguru muri rusange. Imirwano irimo iravuza ubuhuha ahitwa Nyabibwe, reka bariho duhera. Harimo haravuza imirwano, ariko imirwano wavuga ko mu by'ukuri ari kijyanye no gushotora, aho ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zirimo zirataka intare za Sarambwe zirimo mu birometero nka 60 uvuye i Bukavu, kuko barangije kuva muri Nyabibwe ya hano hino bagera muri Nyabibwe yahitwa za Katana. Nkubwira ko Nyabibwe Bukavu ubundi harimo ibirometero nka hagati y'180 gutyo, ariko uvuye hano Katana ni nko mu birometero 60. Katana n'ubundi uburi muri locality uba warenzaho gato ya locality ya Nyabibwe. Iyi mirwano rero bikavuga ko ariko intare za Sarambwe ziri kugenda zorganiza, Wazalendo ngo bari kugerageza gushaka kwirukana intare za Sarambwe mu bice byose nyine, ndetse ngo batazubura umutwe ngo bakajya gufata umujyi wa Bukavu. Dore ko na magingo aya ngaya bitewe n'ibi bintu byose biri kugenda bicicikana, abaturage bakabona ingabo z'ibihugu ziri kugenda, abayobozi b'ibihugu biri kujya, abadiplomate bari kugenda, bari kugira ubwoba n'ubu ngubu bakagenda bayisohokamo. Ese ibi bintu biraza kugenda biti? Turaza kugenda tubikurikirana. Hari imirwano rero kandi nanone iri kubera Nyiragongo. Iyi mirwano iri kubera Nyiragongo irakomeje hagati ya 23 na FRDC ndetse na FDLR. Bamwe bati tugomba kubakura i Goma, abandi bati ahubwo nimureke turwane duhungira hitwa za Kazaroho, niho bashaka ngo guhungire. Ubwo barashaka kunyura hariya za Murimbi ndetse n'iramisozi iri hejuru gato ya Zanditi, ariko intare za Sarambwe ngo zababaye nyibambaze kuba kubita zikabandagaza aba FDLR babuzeyo bacira nayo bamira. Sasa ibi bintu biraza kurangira gute? Ese FARDC izareka kurwana bigenze bite? Tujye rero mu kijyanye n'ukuntu rwose harimo haragenda hatutumba ibijyanye n'umwuka mwiza wo gushyiraho ubuyobozi bushya. Umujyi wa Goma warangije kubona umuyobozi, reka bari we duheraho tunavuga gatoya ku mateka ye. Uzayobora uyu mujyi wa Goma yitwa Colonel Jimmy Nzamwe. Yabonetse, yarangije rwose ngo gushyirwaho nubwo bitari byasohoka officiellement. Turaza kugenda tubivimuzi kuko intare za Sarambwe biragaragara ko ziri guca amarenga isaha n'isaha ibintu biri buze gukorwa. Akaba rero ngo avuka muri Nyamirima muri teritwari ya Rucuru, akaba yararwanye bikomeye cyane kuva AFDL yabaho, RCD yabaho, CNDP, M23 ya mbere ndetse na M23 ya kabiri. Ipeti ntarindi ni Furu Kano, ni Colonel Furu, niwe rero ngo ugiye kuyobora uyu mujyi wa Goma. Abantu baravuga bati twari tuzi ko umujyi wa Goma ugiye kuyoborwa mu buryo bwa gisivili, ariko birumvikana ntago umujyi uri muri iyi dairema ushobora kuyoborwa n'umusivile. Ndabarahiye ntago ari ibintu bishoboka.
ntago ari ibintu bishoboka. Uyu rero Colonel Jimmy Nzamuye akaba yari ayoboye brigade yakoreraga za Kicanga ndetse na za Rubaya, naho akaba yaragiye ahakorera cyane ndetse akaba yaragiye atanga n'ama briefing atandukanye, cyane cyane briefing zifite aho zihuriye no kubwira abaturage ko bagomba kureka ibintu by'amacakubiri. Nibyo bintu yagiye amenyekanaho. Intara ya Kivu y'Amajyaruguru igiye kubona abayobozi babiri. Amazina atekerezwaho kuri M23 ni uwitwa Bahati Erasto, abandi bagatekereza uwitwa Maguruwari Paruku. Maguruwari Paruku ubanze we ari n'umusivile cyase ni yaba ari umusirikare, ndumva atarigeze kugaragara ku mirongo ya mbere y'urugamba. Isi yose rero itegereje kuza kureba guverineri mushya w'intara Kivu y'Amajyaruguru ukorera Igoma, kuko hari undi guverineri mushya w'intara Kivu y'Amajyaruguru ukorera Ibeni washyizweho na guverinoma ya Kongo. Uyu nguyu bamwita Evariste Kakule Major General. Ese ibihanga bibiri mu nkono imwe bizayoborana gute? Reka ngire na gutya nsoreza ahangaha. Bashimire cyane ko muba mukomeje kugenda mubana natwe gatanu kuri kagenzi kako. Imana ikomeze baha umugisha.